azajya mu ijuru rwose amerwe mushatse mwayagabanya mukarayasubiza mu isaho. Bibiliya tubwira ngo ijuru ngo ni iry'Imana, ngo naho isi yo yayihaye umuntu. Muzajya mu ijuru n'ubundi muzagaruka hapa, kuko izashyira ijuru isa n'isishya ibyo gutyaruka uzabaho. Rero ibintu by'abarokore mushaka gucika isi ngo murajya mu ijuru, the real deal and the real business is here on earth. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo mujye musenga muvuge ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, icyo ushaka gikorwe hano mu isi. Wowe urajya mu ijuru, urajya he? Are you escaping or are you going away? Muri wowe harimo potentiel yakabaye ikora tekinoloji Afurika ikava mu bukene. Wowe urashaka escaping ujya mu ijuru, urirwa kanyaya riri kukudini yazara data uzaza ryari Yesu ngo wibe ingoma yawe. Ni akawunga kabuze mu rugo. Izi ndirimbo zikundwa kuririmbwa n'abantu babuze akawunga mu rugo. Iyo umuntu abona nta kawunga gahari atangira gutebutsa Imana. Byanditse muri Petero ngo yewe ngo utebutse uyu munsi uzakongora ibintu bigashya cyane. Wowe uri mu biki? Wowe utebutse ujyanga wawurekeye aho uri n'igihe uzazirika gusanga. Wananiwe kuba icyo ugomba kuba muri ubu buzima no muri iyi si. Wananiwe gutanga icyo Imana yagushizemo. You are not fruitful, you never multiply, you never multiply. Icyo uzi kumultiplyinga n'abana. Ese ninde wabwiye yuko ikintu umuntu afite muri we ari intanga zabyara abana? None se ibi bitabo ndi kwandika ndi kubyandikisha spam. Muntu harimo fruit ishobora kugira ikintu irekura isi ikacyakira. Ntabwo fruit iba mu muntu ari ibibyara abana gusa. Nambira ijambo abarokore baryapfutse ku bana, baragenda barababyara imisatsi nayo iragenda idefirizwa itagiye muri salon de coiffure, kuko barashaka kuryapfika ku bana gusa. Be fruitful, niko tubwiye tubyare kororoke twuzure isi. Isi yawe ingana na metero kare zingana. Nge nta sambu ngira mu Rwanda utumva nsakuza gutya. Nta sambu ngira ya metero kuri metero yitwa yanjye. Ze tubona shingura agasogokuru bakame isambano bita mu gafuru. Nawe mba warungira ahantu ntaragera kuva nitwa ngewe ubwo sambu yimeze. Ubu abayihinga sina n'abazi. Ngiye kubyara abana 13. Ngo ngiye kuzuza yande yazipinga. Nawe ari kubyara umwe ubwo se zipinga zakwemerera. Reka hari ikintu abantu rimwe na rimwe bakunda kwicara bakareba. Urashaka kuzuza isi ya zipinga kandi nawe yabyaye umwe. Ntabwo bizavamo. Replenish the earth, subdue it and have dominion. Mu magambo make kandi yihuse ndashaka kuvuga iki. Ibiye tubishyize ku gihugu uko ubwo Imana yabwiraga Adamu yari kubwira a nation, not an individual. Nubona Imana ikubwira Adamu ntubifate nka Imana yabwira Matthew yanjye. Nubona Imana ikubwira Dawidi menya ko ibyo iri kumubwira iri kubibwira Isirayeli. Wibuke yuko Imana yajyaga ibwira Yakobo ngo umva Yakobo Isirayeli nato ikavugana n'igihugu ariko ikakivugana nacyo isabikiye mu muntu umwe. Imana ntashobora gukora iryo kosa muri demokarasi. Nabonye Imana itangaje. Ntabwo yazanye ibyo perezida wacu nk'ibwira igihugu cyose. Yavuga ngo Banyarwanda ko mwishyira muri demokarasi. Ariko iyo biri muri kingdom, iyo Imana ibwiye umwami ibibwiye igihugu cyose. You see this? No, ubwo Imana yabwiraga Adamu yari ibwiye a nation. Irababwira ngo be fruitful as a nation, multiply as a nation, replenish as a nation, subdue as a nation, and have dominion. Muri aya magambo to be fruitful mu Kinyarwanda kwasha kororoka ndabivuga hiki. Igihe cyose tutazashobora gufata buri munyafurika ngo dufate potentiel murimo tubashe kwibyaza umusaruro, n'ubundi Afurika izakomeza ariyo iri. Mu gihe cyose Kongo yumva ko yakoresha amabuye y'agaciro kugira ngo itere imbere, ahubwo u Rwanda tuzanira kubikomeza guterera, kuko ntabwo igihugu kizamuka kubera ko cyacukuye amabuye cyane, ahubwo kizamuka ko cyacukuye ubwonko cyane. Ntabwo Korea y'Amajyepfo yazamutse kubera ko yacukuye amabuye cyane, ntabwo Yapani bwazamutse ko bwacukuye amabuye cyane,
aba bantu ubona bazamuye ama etaje hano ntabwo ari uko bafite amasambu yera cyane, ahubwo bakoresheje ubwonko bwabo cyane, na za marine za Nyabugogo zikoresha ubwonko bwabo buhoro. It's all about how you use your brain. It's all about how you use your potential, not the natural resources. Muri kitabo nanditse ndavuga ngo Colonel Muammar Gaddafi is not intelligent was not intelligent as he thought he was. Muammar Gaddafi yari afite igihugu gifite amavuta menshi, ariko kuba yatekereza yuko iyo bamuha Djibouti kuyobora nayo ari kuyindura nka Libya byari kuba ari kutubeshya, kubera yuko ibihugu mu Burundi, u Rwanda, Uganda bisaba kugira ngo ubashe gukoresha ubwonko bw'abanyagihugu. Abagomba kuba abenjeniyeri baba abenjeniyeri kandi isi yose yemera, abagomba kuba abadokitari baba abadokitari kandi isi yose iza gushakaho ubuvuzi. Ariko tugiye dukomeza kureba ibiri munsi y'ubutaka, edera naryo kosa Afurika yakoze ikomeye. Dukeneye indege ya Rwandair, tugafata amafaranga aturutse muri natural resources tukajya kuyagura indege. Kore ikintu yakoze cyari iki, iyo yakeneraga education, yakeneraga kugira ibyo ikura ku bazungu, yabahaga produit semi fini, yafataga ibintu ikabanza ikabitunganya, ikabibaha bitunganijwe byamaze kugira valeur ajoutée. None twe turashaka kubitanga bikiriho n'itaka, ubwo nawe urabyumva amafaranga baba bari ukabagana. So tugomba rero kugira gutuma abantu basobanukirwa impano zirarimo, their gifts, their talents, kandi barangiza bagahabwa uburezi bushobora gutuma zibyuka zigakora ibyo zigomba gukora. Ni cyambere bari hajyana na education, education. Aha kabiri multiply ndavuga ngo nimba ahantu hambere twamaze gufata abajeni b'igihugu bakajya kwiga mu mashuri meza ashoboka, cyangwa se ubwo ndafata urugero, ibihugu nubwo tubireba gutya nubwo ntabiyoboye, ariko sindi gisigara ko ndege mu kirere kandi bimenye. Nubango rimwe na rimwe hari abazungu bajya baza bakagira ibyo batumye bose. Umushinwa duha inkunga gutyo gusa nta negociation zindi ziri bubeho, nta ndi masezerano asiwe. Zipinga yose kujya gusura Emmanuel Macron, batandukana bakoze mu biganza, amuhaye komande yo gukora Airbus 300. Airbus zino ndege nini, ariko nuko Ubufaransa bushobora gukora Airbus. None se naza mu Rwanda mu Burundi bazatandukana abahaye contract yo gukora iki? Uduseke nimutujyana zadubira. So nubango rimwe na rimwe tujya tunegosiya nabo, none nibyo kunegosiya nabo tuzababwira ngo bashaka kuba abahungu bacu ba certificate 700 mu baduhera ubumenyi muri MIT bigane n'abandi bana. Ni icyo kintu tubashakaho. Bati natwe muraduha izahabu zingana gutya, tutoya zahabu ntabwo turayibaha, ariko dufite zahabu iri semi-fini igeze ku rwego runuru, tuyiprocesinga niyo turabaha. Iki gihe tuzatangiye kumenya how to make the deal. Noneho aba bajeni bazagenda bige, ariko ikibazo cy'abantu aragenda MIT ya Kigali batatu, nese batatu baje bagahagarara hano bakoreye batatu. Birasaba kugira ngo wigishe the complete set, wigishe package yuzuye y'abantu bazaza bahita bicara mu Uganda uhita rutangira gustatinga. Nawe uri ugenda ukabazana afite knowledge yako. Ari engineer w'ifiti yanjye yakoze mu ruganda rwa Renault, avuye aje mu Rwanda bamugira directeur general w'uruganda rw'amagare. Please reba umuntu ari ku rwego rwo gukora moteri muri Renault akaba aje kuba yari engineer agiye kugira poste administrative. Aracyari umusore w'imyaka 32 hafi 28. Regis rimwe na rimwe ibi ni ibintu bigomba gukorerwa ku rwego rw'igihugu, abantu bakagendera icyarimwe. Abayapani babikora, wagenda guzi ngo ngiye kwiga moteri uyaziga chassis y'imodoka, noneho moteri ndayiga yose, ndiga vire bureke uyiga nuza. Noneho ukabuzi neza icyo uzaza wametrije, n'unazi icyo azaza yametrije, mwahurira mu gihugu bagahita bashingira uruganda. Igihugu cyamaze kumobiliza fond
zizahita zikoraho rwagana. Tuzabireba neza twitoza. Aba engineer nitumara kubabona dukeneye hariya kuri multiply, none dukeneye kumultiplyinga produit runaka. Abanyakoreya bajya kuzamuka bari bafite slogan isekeje, baravuga ngo do what a Japanese is doing and do it faster and cheaper. Ngo twebwe icyo tugiye gukora, abana twamaze kubigisha, abengineer twababonye, ntabwo tuzajya kwimvanta technology. Turakora izo Abayapani bari gukora, ariko tuzikore twihuse kandi tuzikore zihendutse. Umushinwa ngo ari gupirata, none se kapirata nasiga muri Amerika. Rero hari igihe umuntu yicara agitabona ari research nasomye umugabo umwe ukora hagati ya Silicon Valley n'Ubushinwa, arimo avuga ngo Abanyamerika muri Silicon Valley bikuremo ikintu cyo kumva ko Umushinwa cyaza ari gupirata technology y'Umunyamerika. Ati kuko uyu munsi ahubwo Abanyamerika bari gupirata technology y'Umushinwa, ariko kubera ko twakomeje kwishyira mu Umushinwa na pirata, ariko batangiye gupirata, batangiye kuproduza technology z'abandi. Ubundi Umushinwa agura technology wahimbye, soit akayigura akayiga, icyo bita espionnage industriel. Kandi ntekereza ko natwe ibyo bintu bita espionnage industriel nanjye usanga biblical atari n'icyaha. Kuba technology y'umuntu ntabwo Imana asizeho technology ngo uyimenye uyibikeho. Bino umuntu usanga akora mu kazi akajya ngo ashaka guhisha amabanga y'akazi. Hari abafundi bajyaga bakora umuyede yamagara hejuru akanga ibintu ubwenge bwa gifundi ngo sinabukwigisha. Imana ntabwo ijya hano umuntu wibye undi ubumenyi. Isi niyo ishaka kubishyiraho ngo copyright ngo iz'umuhanzi, niyo mpamvu bitobya njye najya mu kirere cy'ama copyright. Umunsi uzaba wabasha kubivuga nk'uko mbivuga uzagenda nushaka uzabicuruza, ariko igihe ari njye wabyanditse ni nanjye wabisobanura mimi peke yangu. Ariko rimwe na rimwe hari igihe twe dukeka yuko uko dutekereza ni nako Imana itekereza. Kuvuga ngo mushobora kugenda akiriba formule y'igisasu muri Amerika, muri Amerika nta cyakindi, kubera ko ubumenyi Imana ashatse ko tubuparitaje. Ibyo rero gushaka kubakaho imbuto zawe, umuntu akaza n'ubundi akagira gute akabihakinga, that's not the sin. Reka bakora ibintu byose babigize espionnage industriel ntayitaba. N'abo Banya-Israel ubwo mu bwoko bw'Imana barayikora, babonye formule runaka yiyandagaje bayitwara. So twihuse rero replenish, hano navuze ngo replenish the market and amaze. Ni ukuvuga ngo ugiye gufata noneho ibicuruzwa byawe ubishyire ku isoko global market kandi ubyuzuzeyo. Ikintu muri Samsung urareba mu nzu yawe ugasanga Samsung yuzuye buri hamwe, frigo yatari Samsung, televiziyo ni Samsung, telefone ni Samsung. Ngo kugerageza gutuma mu bwonko bw'abantu wiganzamo bishoboka, gutuma mu bwonko bw'abantu wiganzamo bize gute bishoboka, ugasa n'uwuzuye ubuzima bwabo bwa buri munsi. Icya kane, subdue the private sector, ariko cyo navuzeho twese ndakizwa nakivuze. Ruvuga ngo guverinoma, leta igomba subdue, ni ijambo twita mu gihe burayi kabash. Kabash bisobanura outweight, kugira ibiro biruta ibya runaka, bikongera ugasobanura to bring someone under your control. Ruvuga ngo leta, guverinoma igomba gushyira private sector under its control. Aricyo kintu Korea yakoze, Japan yakoze, Taiwan yakoze. Twebwe Abanyamerika bavuze se bazana It's kind of tubareke bakurikize umurongo wabo.